Everybody is a kuganeza bakunzi ba channel Hot 250 nitwa Isabel Dusengimana. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibijyanye no kurya cyangwa se ibijyanye n'amafunguro atandukanye. Turarya cyangwa se turategura amafunguro atandukanye, ariko noneho reka tuzirikane no ku mubiri wacu kugira ngo tubashe kuwurinda uburwayi butandukanye n'ibindi bitandukanye. Hari abatakibasha kubirya ibyo bateguye ahubwo bikaribwa n'abandi kubera ko bahuye n'uburwayi butandukanye, ntabwo barenze umubiri wabo. Uyu munsi rero tugiye kureba uburyo twarinda umubiri, turebera hamwe bimwe mu byo ugomba kwirinda nyuma yo kurya. Ako kanya ukimara kurya hari ibyo ugomba kwirinda, wenda ukabikora nyuma y'iminota runaka, ariko ukagomba kubyirinda. Ikaze rero nizere ko wakanze kuri subscribe niba utarayikandaho, twizere ko ugiye kuyikandaho aka kanya, kandi wibuke gukanda ku nzogera kugira ngo amasomo nk'aya ngaya atazajya agucika. Ibintu rero ugomba kwirinda nyuma yo gufata amafunguro cyangwa se nyuma yo kurya hari byinshi bitandukanye, ariko ndakubwira iby'ingenzi. Irinde koga cyangwa se kujya gukaraba, koga umubiri nyuma yo gufata amafunguro atandukanye, yaba aya kumanywa, yaba ya mu gitondo cyangwa se ya nimugoroba. Kujya koga ukimara kurya ntabwo ari byiza cyane, kuko igogora ntabwo rigena neza. Iyo umaze kurya, reba umaze kurya, wenda uriye n'ibishyushye wisujya mu mazi arakonje cyangwa arashyushye, igogora ntabwo rigena neza, kuko igogora ubundi rikenera imbaraga. Kugira ngo ibiryo twariye bibashe gusebwa neza, bikenera imbaraga zihagije, kandi bigakenera yuko n'amaraso abatembera neza mu bice by'urwungano ngogozi. Mu gihe rero woze cyangwa se mu gihe umaze kurya ukahita ujya mu mazi, cyane cyane wenda ugakora ukaraba y'amazi ashyushye, amaraso aratembera cyane mu bice by'inyuma, mu bice by'inyuma nyine handi woze amazi ashyushye nyine ahagana ku ruhu, ahagana ku ruhu ni mu rwo rwego rero bigenda bikagabanya cyangwa se bigahungabanya ibijyanye n'igogora cyangwa se bigahungabanya urwungano ngogozi, nyine igogorwa ntirigende neza cyane. Urumva rero ko atari byiza kuhita ujya koga ako kanya ukimara kurya. Abantu bajyaga babikora bakavuga bati maze gufata ifunguro kugira ngo rigere neza mu nda ndabanza njye koga, ntabwo ari byiza. Nibura niba ushaka koga nyuma yo gufata amafunguro, tegereza iminota 30 ishire. Iminota 30 ishire nyuma yo gufata amafunguro cyangwa se nyuma yo kurya kugira ngo ibyo wariye nyine ibanze bigende neza cyane. Ikindi noneho ni ukwirinda kunywa icyayi. Ni amakosa ajya akorwa na benshi, ushobora kuba unkurikiye nawe ugiye akora ukavuga uti mu kumara kurya ndahita nywa icyayi ako kanya. Icyayi burya gishyushye kibonekamo ikinyabutabire cyitwa tani. Iki kinyabutabire cyitwa tani gishobora rero kubuza poroteyine twariye kwinjira mu mubiri, kandi urabizi ko poroteyine zigomba kwinjira mu mubiri kugira ngo zidufashe. Iyo rero unyweye icyayi gishyushye ako kanya nyuma yo gufata amafunguro cyangwa se nyuma yo kurya, bishobora kubuza umubiri wacu kuba wakwinjiza ubutare iro. Ubutare ntibwinjiye neza, ugasanga rero wahuye n'ikibazo cyo kugira ubutare buke, kandi ibyo ugira ikibazo cyo kugira amaraso make, ukajya ukarwara indwara yo kubura amaraso anemia. Nkubwire ko rero icyo ni icyari cya kabiri, zirikana ko kunywa icyayi gishyushye ukimara kurya atari byiza, nibura utegereze icyo cyayi ukifate nyuma y'iminota 30 umaze gufata amafunguro. Ikindi noneho ni ugukora siporo. Ujya urya wenda ukumva urahaze, ukeneye gukora siporo, ukeneye ko bya biribwa bitende bigera neza mu mubiri, nyabona zirikana ko gukora siporo ako kanya ukimara kurya ntabwo ari byiza, ntabwo bifasha rwa rwungano ngogozi. Kuko umubiri ubundi nyuma yo kurya uba ukeneye kuruhuka, nyine ukenera umwanya uhagije wo gukora igogora, gusa ibyo twariye igifu kigakora neza. Mbere yo gukora imyitozo ngororamubiri ushobora wenda kugendagenda gahoro, ukimara kurya wenda ukagendagenda gahoro, byo birafasha. Ntabwo ari ngombwa rero kuvuga mu gihe ukora ya siporo igoranye, guterura ibyuma, gukora amapompaje, aritere n'ibindi siporo bigoranye, wenda kora kamarishe gato koroheje ukimara kurya cyangwa se unaruhuke. Urumva ko ni ngombwa gutekereza nyine byibuze ugategereza amasaha nibura nk'abiri kugira ngo ukore siporo ya yindi igoranye, ibiryo bibashe kugera neza mu mubiri. Murabizi ko dukenera no gukora siporo kugira ngo ibyo twariye umubiri ubashe kubyakira neza, twirinda n'indwara zitandukanye. Tegereza nibura rero amasaha agera kuri abiri, nyuma yayo masaha ubone, nyuma yo kurya nyine utegereza amasaha ubone gukora siporo, ukabona gukora siporo n'izindi. Noneho hari ikindi kintu abantu bakora ako kanya kiva ku meza, urushijwe no kwandurura ibisorori waririyemo, amasahani waririyemo, urushijwe nyine no kwandurura ameza ako kanya uhise wigira kuryama. Ntabwo ari byiza kuryama ukimara kurya. Umubiri wacu udusaba ko
igifu gikora neza ukimara kurya kigakora ariko utabanje kukigora. Niba rero ugiye tujya kuryama cyangwa se kuryama ukimara kurya nabyo ntago ari byiza cyane kuko bishobora gutera ibibazo bitandukanye mu gifu. Igifu ntikibasha gusya neza ibyo twariye. Ibikunze kugaragara rero ni igihe umaze kurya uzarebe numara kurya ako kanya ukahita ujya kuryama uzagira gutumba, uzumva mu nda hatumbye, wumva uragugariwe, wumva urabangamiwe, ikindi noneho uzumva ibintu biri kuvuga mu nda, bamwe baravuga ngo ni ibiyoka cyangwa se wumve no gusinzira byabaye nabi kuko umaze kurya ako kanya wisujya mu mini wisujya kuryama. Ntabwo ari byiza rero tegereza igifu kibanze cyakira ibyo wariye icyo bibanze bigere neza mu nda ubundi ubone kujya kuryama. Niyo nama batubwira, tegereza nibura amasaha hagati y'abiri imwe n'igice gutyo kugira ngo nyuma yo kurya ubone kujya kuruhuka ubone kujya kuryama. Reka nkubwire ko rero wakwirinda no kunywa amazi akonje mu gihe ukimara kurya. Turya ibiryo by'ibinyamafufu ugasanga biratunize, aho ngaho amazi wayitabaza. Ariko mu gihe utariye ibiryo byakunize ngo biri buze kukuneka, gerageza wivanga amazi n'ibiryo cyangwa se ako kanya ukimara kurya winywa amazi akonje. Ntabwo ari byiza, irinde kunywa amazi akonje ukimara kurya kuko aragenda akabangamira bikomeye ndetse agacamo nabi rwose mu igogora rikagenda nabi cyangwa se gucagagurwa kw'ibiryo twariye bikagenda nabi bihinduka uduce duto duto nyine dushobora kwinjira mu maraso. No kuvuga ibyo twariye ubundi biragenda bigahinduka utwo duce duto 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 kuko byose ubundi ntabwo byinjira mu mubiri. Hari intungamubiri nkeya zinjira mu mubiri ibindi bikaba imyanda bigasohoka. Izo ntungamubiri rero iyo umaze kurya ukahita unywa amazi ntabwo zibasha kwinjira neza mu mubiri. Kugira ngo rero bijye gutunga wa mubiri wacu bitunge ingirangingo n'uturemangingo tw'umubiri cyangwa se uturemangingo dutandukanye. Niba rero ufite inyota mu gihe umaze kurya cyangwa se mu gihe uri kurya, nakugira inama yo kunywa amazi ashyushye. Mbese yakazuyaze yakubera meza kuko yo arafasha mu bijyanye n'igogora. Gusa batanga inama yo kunywa amazi nibura nyuma y'iminota 30 umaze gufata amafunguro. Ikindi nakubwira ni ukunywa itabi. Abantu bakunda kunywa itabi rimwe na rimwe uzasanga akimara kurya ahita atekera itabi nyine agashyira ku munwa. Ntabwo ari byiza kunywa itabi, niba unarinywa niba uryemerewe, ntabwo ari byiza kunywa itabi ukimara kurya cyangwa se ni kwa kuntu umuntu amara kurya kumva ashatse kurenzaho agatabi niba ugafunda. Ntabwo ari byiza rero. Ibi ni amakosa akomeye burya uba uri gukora kuko iyo unyweye itabi ukimara kurya ku kanya ukimara gufata amafunguro ya nikotine ni icyo dusanga mu itabi. Igituma nyine abantu bakunda itabi badashobora kurivamo niyo nikotine. Iragenda rero ikaboneka mu itabi, ituma n'umwuka wa oxygene umwuka mwiza duhumeka uba ukenewe ari mwinshi cyane nyuma yo kurya, bikaba rero byakora uburozi. Urumva iryo tabi ya nikotine igihe na wa mwuka wa oxygene bikoze uburozi, ntabwo bikoze ibintu byiza byo gutunga umubiri. Iyo bikoze rero ubwo burozi bukomeye kurusha wenda mu bihe bisanzwe ushobora kurinywa mu bihe bisanzwe utamaze kurya, nabwo havamo za kanseri zitandukanye. Unywa itabi ugasanga arwaye kanseri. Tekereza niba utajya unywa itabi nyuma yo gufata amafunguro. Ikindi noneho no kurya imbuto zitandukanye, benshi babigera deseri ndetse byamaze no kuba umuco mu bihugu bitandukanye no mu Rwanda. Murabizi ko biteguye amafunguro bitushyiraho n'imbuto, ariko burya abahanga mu by'imirire bakugira inama yuko izo mbuto nibura akakwiriye kuzifata mbere yo kurya, niho zagufasha mu bijyanye n'igogora. Kuko burya imbuto igihe cyiza cyemewe nakubwiye ko ari mbere yo kurya. Unamutse ushaka kuzifata nyuma yo kurya, tegereza nibura iminota 30 cyangwa isaha nyuma yo gufata andi mafunguro. Abantu barya imbuto bakimara gufata amafunguro cyangwa se bakimara kurya ntabwo ari byiza, nubwo bikorwa na benshi, nubwo benshi bamaze kubigira mu muco n'ahandi hatandukanye. Ntabwo rero ari byiza burya nikosa uba uri gukora. Imbuto zikenera enzyme. Enzyme ni ibinyabutabire bituma cyangwa se byitabazwa mu igogora. Zikenera enzyme ndetse zihariye zazo zihariye nyine kugira ngo imbuto uriye zibashe gukorerwa igogora. Ukimara kurya rero bitera igifu kutabasha gusya neza bya bindi umaze kurya, ndetse bitera igifu no kudakamuramo za ntungamubiri umubiri wacu ukeneye zijya gutunga ingirangingo n'uturemangingo dutandukanye mu byo wariye byose. Ni byiza rero ko niba ushaka kurya imbuto igihe kiza ubundi ni ukuzifata mbere yo kurya cyangwa se
imbere nta kindi kintu kiri mu nda zikabanza zigakora igogora ryaryo kuko wumvise ko imbuto zikeneye yanzime zihariye kugira ngo zigogoreke neza ni byiza rero ni naho intungamubiri zinjira neza ni byinshi nakubwira kubyanye n'amakosa tugomba kwirinda nyuma yo kurya cyangwa se ibyo kwirinda nyuma yo kurya ariko reka mbe nkubwiye ibi ngibi biragufasha no bikurikiza no byubahiriza tuzareba n'ibindi muri rusange wakoze cyane kuba nangiye muri iki kiganiro cyanone nitwa Isabelle Dusengimana ndakwifuriza ibihe byiza mwifisha kugubwa neza ndetse nizere ko wamaze gukanda kuri subscribe niba utarakanda kuri subscribe reka nizere ko ugiye kwitwa kanda ndetse ukari no kunzogera ibiganiro bitandukanye ubuzima wo guteka amakuru utuntu n'utundi ntibikagucike nitwa Isabelle Dusengimana mwifurije umunsi mwiza.